Iyo ni Bibiliya ni umurongo uri mu Bakorintiyani. Ayo, ushaka kuvuga mu Banyakorowasi. Gira utunuka ahubwo. Hanukira inzira urabona igihe wahereye. Kera nyero mwana sinagirage yomba iyo nazaga gukina n'abandi bana kwasozaga gukina batakani wabo bakatagere wabo mu rutoki nange ni cyane iwacu ndafite iwacu ni mu ijuru niko numvise baririmba mu rusengero sinamenye ko ababiririmba mu isi bafite iyo bataha naho njye waho naraha ni munsi y'ubutaka n'imirindi y'abantu nibera munsi y'ubutaka ndutwa n'umupfu wibera mu isanduku ibe n'umupfu afite ikibanza mu irimbi naho njyeweho singira mbarizwa nitwa inzererezi Ntimugira n'isoni umva nk'urwa mu ufiteho kuva ryane uwo muntu ufite nduru uvuze waba uzi icyo ukoresha uzajya kwa gitifu rw'akazi k'ubumotsi nako k'ubukangurambaga tubimenye nyumvira bwa bwenge buke ngo umukangurambaga ndabizi ubushaka kuvuga umuhwituzi abahwituzi kwavuga cyane basakuza wari bwumva umuhwituzi uhogoza nk'uko nguko ni Michael Jackson ngiye muzima Michael Jackson nyine niba Michael Jackson no mu Rwanda urimo kwigana ibyo wabishoboye pe kuko aririmba hebeba amoka agira ute kuko byose ni imvange za byose niba ariwe aguzike kavazi wabarize ujyanye wikoreye hakuzi kutagira isoni ushaka kongeranya n'ura muntu urimbira muri beat wajya ngo nutudebe n'udu safira n'utundi tuntu twese baba bazanye bagakomanga kwishyaga telefone yari abakarecording reka ngiye usumvuga uwo mvuga ni wa wundi OG Chris Brown Jason Derulo cyangwa se Michael Jackson OG navuze nibo bashobora ibyo bintu atari ibyo ni wanjye wabisanga nta handi rwose ngeroka kugira inama nk'umuntu tuziranye n'undi munsi utazongera ukabibwira nk'umuntu mutaziranye akaguseka sibyo ntuzongere kwigeranya n'abari abantu kuko utakina bararya nonese nge sindya hanyuma nijoro wari igiki impungure ngaho kanyumvira ngo impungure ni ukuri kw'Imana impungure azira impungure wari mugo azageze icamo ibisebe amatarasi ndinganire ukamwe ngo abantu bazamuka ijwi rimeze neza cyane rwose iyo ni impanuka yabaho kimwe nuko nawe yaryiyo nkuko igufa ryawe rikamugira munda ibyo nawe bihurira n'imiririmbire ni impano y'umuntu ariko nkubwiza ukuri zira nkuko baryo haba hanyuzamo ibirungo bya dandi da birungo bigenda binyereza mu kanwa ijwi noneho bigahita biryoha ibyo ni by'abakire ni ibirungo by'abakire bashyiramo ngiye se gute utangiye inama yo kujya kugura isabune y'ijana nka irya yose noneho wakanyerera kugira ngo ibintu bigende neza isabune nyine si ukunyerera asa no kunyerera njye ndagutera inkunga yo kuyirya kuko icyonzi cy'ikintu kibu uhita uhinduka umweru ntarebe noneho reka ndye ibyo barya njya ubuto barabona noneho impano zabo kuko wari uzi ngo ni impano ikora impano yivangamo akivangamo n'ako ubunyamerika noneho ugahita umureba agahita aryoha ijwi rigahita riryoha ajya muri beat ibintu bikikora nonese ubunyamerika buhe bari abantu ushiki simbona hari n'abo ndusha ubuyobe wose ubona ubuyobe ko ari ubuhondo nushaka ubwe kandi na bwa cyonzi cyo ngiye mbarusha ubuyobe kandi ngaragara neza no kubarusha yawe niyo bwakirimo kuko ntabwo wambwira ngo umuntu w'umusore umeze gutyo ubwanwa bw'injwiri ntabwo ibintu ntidushoboka nukunda umunyafurika ariko biba gira uti nukuri umukene w'umutindi wishwe n'inzara nkose umukene w'umutindi bisobanuye ko ngiye ntagira impano cyangwa ntagerageza kurima nimba mbyiyumvamo yesu kristo ku musaraba igorogota ubuhete impeta umwataka bogo tutaratatunyuka gutuza dutugite igitego niko kandi kuko nta soni ufite wigeranya n'abari abanyamerika u rwanda aho mugera mu ruhande ikipe yanyu yo mu yoroshye mu mashuri mpuzamahanga igarukira ku mupaka igatuma nta muhanzi wanyu urakinwa no muri metero icumi utarutse inyuma y'igihugu noneho ntarundi kwigeranya n'abari abantu ariko ngewe iby'abakinnyi simbizi ariko niba waba utazi imiziki nyarwanda ndabizi neza ko kamariza Burundi bamukina ariko nyumvira rwa bwenge bwawe buke buhera ubundi reka nkubaze Burundi Rwanda bitanira Burundi bufite umujyi mukuru witwa Bujumbura u Rwanda dufite uwitwa Kigali noneho bivuze ko Musanze na Kigali ari imijyi ibiri y'ibihugu bibiri bitandukanye hoya ni kimwe ariko mu Burundi bavuga ikirundi twebwe tukavuga ikinyarwanda okay ikirundi uracyumva ndacyumva hanyuma ibyo uzi mu kirundi wabyize he nuko tubihuje bisobanuye ko n'ibindi byose rero tubihuje usibye iranga muntu wenyine mpamya ko dutandukaniye nta kindi rwose ariko ibyo ntabwo wabizana ngo unyumvishe ukuntu njyewe impano yanjye ngomba kwicara ikano n'abo ngabo impamvu bagenda ntibarenge n'umutaro nta mpano baba bafite niyo bayifite
barayicaza ntibayikoresha rero nge wiyanje ngomba kuyagura niyo mpamvu sa ndi mu myitozo cyo bitari hasi urumva kujya ngo nange abanyamerika nzabarenge ubo bahora mu myitozo nange rero nibyo mbandimo myitozo niyo bahoramo eh rusavuga myitozo bahebe bakaryo no kubaje nange kuvuka guheba wende uyu munsi twako andi guheba usibye katari nabyo ngena ndi guhogoza pe umushaka kuba wumva nabe ahubwo nuguhogobwa ahubwo ruguhogo tuko ntago nwambira umuntu uririmba kuri se kwanze kuba bya bintu babishira muri beat gute irandirimo ni yande sahuko ntawe abahora muhanze iriye nira yivu nyine niyo mpamvu itajye muri beat nange nagiye no muri beat nawe turi kumwe na yivu nana ndikumva bitajya winyira no kuri umupinzi kandi abantu bapinga baravuga ngo jya kure yabahakanye kujya ngo utazaba nkawe iyo ni bibilia no murongo uri mu bakorentiyani ayo nushaka kuvuga mu banyakoro wasi kuko to itiku nibyo ndikumva rikuze umutwe wawe hoya ibyo nibyo naga byo byambere njye ukintu cyambe cyo nuko njye ngomba gukomeza ina nk'umuntu umuvani wakaje umbyi ati komerezaho cyangwa kanambye ati basa wanu wakibeshya ko kanu waye waye byemakana aho kareka kunjine ni guheba se nge ndi hene niyo nk'umuvani bera kugira inama yo kubyira ati komereza ako ngi inama ngukiriye bivamo ko ntabyo ushoboye mbivamo kuko ntabyo nshoboye se ubizi utowe ushoboye ntabyo nzi kandi kubyumva none ubona nshoboye iki wowe uhinga isuka ya so rwose nikubereye ahigiriza nge njya guhinga se ububona nge reba ariko wajya no mupira guhinga watiriye ariko ngo watiriye byo bivuga ariko babyumva kuba na utiriye ntago ari ibintu birenze kuba nkishobora no kutera bakawuntize ni bigaragaza ko nge banyize kandi bigaragaza ko ndanye nshobora kuyigurira ejo nkabatiza naye umupfu yanutse umuntu ukora wihangana akora ko nta kundi wagira rero nawe utacyo umuntu aragutiza kwera kuri umupfu wenyine ubwo se nge ndi umupfu gira utunuka aho hano kiri nzira urabona igihe wahereye nariye ngatanga nta kindi washobora ubundi cyamo mu bahanzi kuririmba gutuka naro bihurira shaba warwaye rwago guma guma superstar kuko byana kubera kuko ubundi harukuru gifata amajere kano yazamukana na misante ahita mvuga tuyu muhungu gucuruza urwago arwaye awadi agano byahita bihira rimwe akuse na cuje urwago kuva rya myaka 3 ishize yonyine ducuruza nabwo rwahombye kubera kurwinywera ubundi sinaruvumbaga gusarwa na cuzaga gacuruza urumogi kwa rwabuzera kaburidini wanyumvira ra warabyibagiye ubundi se ndarigiye ako muntu nzira mu abanyarwanda niwe utagira idini se niyo mpamvu uvuga urumogi ngo rwarabuze nkaho usanga ushaka none se ntabwo urumogi ndunywa ntabwo ndwamamaza ntabwo mba ndushaka ako nciye ku muntu uri kurunywa nakuramo ibiri nkikomereza ako nangera ukigaruka hano ngo warumwe ntakumva akose kawo gahumura ho gusa umusumwe nari numusa sizi ukuntu mubyita mwebwe babimwe urumva ubufasha bwihuta ku kagari bagupanikamo akosha yewe nubundi abagama nyine babura mu bantu reka tubara namwe tubizi gusa wabonjyanye umuntu ubundi ko wasigara urimbwa nk'uko bisanzwe ntacyo wakiyongera rwose ubwo urumva naba kugamba renda nzo gutanzuka kagari wo mu yuruma utanga amane yase bamfunze 25 byagushimisha hanyuma sanzwe uri guhebe bahara haruguru wasaze kubera rwo nibwo naba ngwishimiye nk'umuvandimwe ako basi wankusura muri buryo ari kutanjyanye ku kagari arika nkukosora mundebera nk'ubu ngubu turwanye se ubu nibwo byabyiza umuntu ntago amubwiza umunwa agakosora kutamukubise nyumvira bwa bwenge buke bwawe leta yari gafata umuntu ucuruza ibyo byabwenge inaje zumufata imubwira ati isubire yigendere ntuzabyongere abyo bintu bibaho cyangwa iragenda ikamutabika iminsi nkingahe akazavamo yarakize ubwenge kugira ariko ngo uwo nyine aba yarucuruje yakuyemo amafaranga menshi yanangije n'abantu benshi hanyuma ntuwaba wiyangije cyose kandi wawe ubyikure ku giti cyanjye hari umuntu aba nangije ako mu nyuzi bwa bwenge buke no kutimenya pe uzo ntuzi kuramutse wihombeje ukica nabi nyine kubera ibyo byabwenge byinshi tuzi ko wabuhombeje igihugu hegiye gose nanyombegeje iki ubundi ngo ngiye nyumarize iki Yesu Kristu we nabwo warabizi ko amaze guhombera igihugu amaze kwifata nk'ikimara nyine oya ntabwo ndi ikimara ahubwo ngiye ku giti cyanjye nifitiye akamaro ariko igihugu habe yawe we wangize ukavuga ngo wasohokera igihugu ngo mu biki n'ibiki wajye usohokera igihugu mu kuririra nako mu guhebeba sindahebeba ko wakomeje kubyita guhebeba ntahebaga nge nahogozaga sinahebebaga byo rutamu watetezaga ko nta muntu uhogoza kuririra ndateteza se nge ndi inkoko poka kokora inkokora z'inkuba akose none rutse umunsi dufata karo kumwe nago turi bukore nka numva bigize big deal nka turi gukira gakene na nkungu ubundi kwasabye boss umubwira ngo ko boss ngo kose kuva ku ya mbere zo kwa mbere kugera ku 12 ngo ntakubuka ngo buri munsi ngo turakora kawa akaruhuye umuntu nk'uko wabisabye nkaba numva kwa mbere kwa kurenze ubundi waruhutse hako ngiye nago nsanzwe ubundi nyina comedy ako nayo ndi kuririmba numva se ubwo nayo ndi gukora ibintu birushye umuntu harana n'amagambo menshi abarimo rwose mu ndirimbo kuko ari nazazi nzitabamo n'amagambo nafata ku mavuta yaririmbye nafata ku mavuta yaririmbye ntago wamurenganya we yaririmbye ibihe se utuzabishobora ndirimbo yose ikarangira na papa cyangwa numvisha avuga ngo nyonga ndirimbo ikarangira akuranye nibaza bari abantu baba banyweye ibiki kuburyo umuntu ajya muri studio akarecording ibintu nyonga sunika nzira niza ubuntu.